Sinzarota Ubu wambwa ngo wari wabuze ifu kugira uteka ubu busabusa ngande ubu ngiye kubwirirwa kandi narahaje. None ubwo ngubwo ntabwo buguhaza? Ni impamo y'Imana kanseri ntudahindura imyumvire uretse. Reka tugabanye amajwi, twegure ibitabo, dufate kompiyuta zacu na telefone, dufungure murandasi, dusome, twumve, niturangiza tunaseke. Twongera Umwami Samweli, aha ni kuri NGS Empire. Ndabizi ntabwo nibeshye, niba uri umwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga, muri video ugenda ureba nyinshi zigusetsa, iz'uyu musore ziza ku mwanya w'imbere cyane. Ararararara, ewe data we. Nyama umunyu wagereranyije. Ni urugereranye. Ushobora kuba wumva nibeshye, gusa ntabwo nibeshye na gato, kuko uyu mubona mu mafilime agiye atandukanye, wamamaye nka Bijiyo Bijegeregwari, ukina agaragara mu ngofero y'urugara, inkono y'itabi mu kanwa, ikote ryari ingoma rikiyongeza izindi, mu ipantaro ishaje cyane, mu nkweto zarenze kwitwa inkweto ahubwo zikaba ibirato, hakiyongeraho isura ikanyaraye nk'iya sogokuru wa Rukara rwa Bishingwe wishe umuzungu. Ntabwo ari umusaza nk'uko mubibona, ahubwo ni umusore ukiri muto cyane, dore ko ari mu kigero cy'imyaka itarenze 30. Uyu musore ukina filime ndetse ufite impano yihariye ni umusore umaze gutera imbere, dore ko ari umwe mu bari gusarura agatubutse mu mwuga we wo gukina filime, kubera impano ye idasanzwe kandi yihariye ugereranyije n'izindi mpano wigeze umenya. Uyu munsi tugiye kugaruka ku buzima bwihariye bwa Bijiyo Bijageregwari, cyane cyane aho turibanda ibyo amaze gukura mu mwuga we wo gukina filime. Umusore umaze kwandika izina mu mitima ya benshi, umusore wigaruriye abatari bake, umusore benshi babona ataranagira icyo avuga benshi bagatangira bagaseka. Ngo haye ikaze. Kunukira gutya n'ibikoti n'igisiramuye. Je utinya umuntu urambara igote no mu mibyizi. Ugomba Urumva? Muze ndakugira. Igereranye si ku kirato. Sinjyo haramuye. Reba goma shanda, reba. Manizabayo Prosper cyangwa se Bijiyo Bijagererwari. Uyu ni umusore watangiye urugendo rwo gukina filime ku Irebero TV afatanyije n'uwitwa Nsabimana Eric, nawe waje kwamamara nka Dogiteri Nsabi, akaza kugenda akina muri filime zitabarika zigaragara ku rubuga rwa YouTube. Ubu uyu musore cyangwa se uyu musore saza umaze gukora ibikorwa bigiye bitandukanye, wafashe sinema arayifata ayishyira mu kiganza cye, maze yandika inyuguti ya sinyatire mu mitima y'Abanyarwanda benshi. Usibye no kuva ku Banyarwanda benshi, ushobora no kugenda ukagera ahantu bita Cibitoki ukumva izina ry'uyu mugabo rirazwi. Ni umugabo uri gusarura amafaranga atagira ingano muri sinema nyarwanda. Ni umugabo umaze gukora ibikorwa bikomeye cyane, dore ko kubera impano ye idasanzwe benshi bituma bamukunda kubera ukuntu agaragara. Ariko si uyu musaza cyangwa se uyu musore, bitewe n'uko umufata, ariko ndabizi ko mwenshi mumufata kubera uburyo agaragara. Ni umukinnyi wigaruriye imitima y'abatari bake, kugeza n'ubwo byonyine kumubona muri filime ataravuga biba bihagije ngo benshi batangire kumwenyura. Ndashaka ko dusubiraho imyaka mike nyuma, turebe uko ibintu byari bimeze. Mu myaka itarenga 5 ishize, umwuga wo gukina filime wafatwaga nk'umwuga uciriritse cyane cyane, wo kugira ngo abantu bawukora babashe kuramuka, uko niko wafatwaga. Ariko uwakubwira ko ubu abakozi b'inzenya cyangwa abakomediye ari bamwe mu bakiri igihugu gifite, ntiyaba akubeshye na gato, uzabyumve nk'ukuri, kuko kugeza ubu tuvugana abakinnyi ba filime ni bamwe mu ba content creator cyangwa se abahanzi b'ibihangano bari gusoroma amafaranga atagira ingano ku rubuga rwa YouTube. Si aho gusa, amakompanyi akora ibikorwa bigiye bitandukanye nayo yifashisha abakomediye kugira ngo abafashe kumenyekanisha ibikorwa byabo bakora, kuko bakurikiranwa n'uruhuri rw'abantu, maze ayo makompanyi akabona ukuntu ageza ibikorwa byabo ku bantu abinyujije mu bakomediye. Uyu Bijiyo Bijagererwari ni umwe mu bari imbere, navuga bari ku bushorishori bw'igiti, bari gusoromaho amatunda ava mu gukina filime, ndetse barimo kwinjiza akayabo gatubutse katagira ingano babikesha impano bafite. Iyi mpano idasanzwe yihariye uyu musore yayibyaje iki, ko amamiliyari ayinjiza buri munsi, amafaranga atagira ingano, amafilime yose agiyemo ko yose arebwa, imaze kumugeza ku ki? Ubu tuvugana, Bijiyo Bija Geregwari ni umukire cyane abikesha gukina filime z'urwenya, kuko ubu tuvugana amaze kuzuza inzu ya etaje igeretse inshuro ebyiri. Iyi nzu ayujuje mu murenge wa Muhoza mu karere ka Musanze, dore ko ubu iyi nzu ihagaze agaciro k'amafaranga arenga miliyoni 87 z'amanyarwanda, ndetse akaba afite imodoka y'igikoko ihagaze agaciro ka miliyoni 25 z'amanyarwanda. Ubu tuvugana, uyu mukinnyi ni umwe mu binjiza amafaranga menshi ayakuye mu bihangano akora, dore ko buri kwezi atajya ajya munsi ya miliyoni 5 binyuze mu bikorwa bye akora. Ni umusore umaze gutera imbere nubwo agaragara nk'umusaza. Have have, ntabwo ari umusaza, utazanamwitiranya. Ubu biragoye ko uzamubona yahinduye imyenda, dore ko yigeze kuvuga ko atazigera ayikuramo na rimwe kuko ariyo itanga umugati. Twaguze imodoka ntugure imyenda mizima. Ha, izi ko arizo zayizanye nzihindure. Ariko wamugaye. Ha, have rero utazakora ingwe kuntu. Njyewe wakugezagaho iki cyegeranyo nitwa Ngirumwami Samweli. Reka ngushimire. Niba ari ubwa mbere tubanye, ukande subscribe cyangwa se ukore share na like na comment. Turabakunda, Imana ibarinde.